Mwiriwe neza abantu bose munkurikiye, mbanje kubasuhuza mbifuriza umwaka mushya muhire, muzagire umwaka mwiza kandi nyagasani azabane namwe. Ni umuririmbyi mukunda muri benshi, Iryabera Trinitas ndetse n'umugabo we Nkuru Claude, bari bari kwizihiza isabukuru y'umwaka bamaranye babana. Aho rero bari bagiye ku mazi bameze neza, bari kuganira, bari gutembera, bavuga ati sheri uri intwari, ati nanjye ndagukunda, ati wanturanyije mu bantu basaga igihumbi n'igihumbagiza ariko wahisemo njyewe. Umugabo amubwira ati ndacyagukunda kandi ndacyaguha isezerano ryanjye, iryo ni isezerano bambitswe barahiye imbere y'Imana ndetse n'imbere y'imiryango, ariko n'ubu ngubu n'ubundi isezerano baracyarigenderaho, ntabwo baca ku isezerano bavuge ngo isezerano twarariretse. Aho ngaho rero bari batembereye ku mazi, murabizi yuko bari mu gihugu cya Australia, muri kubibona neza, bari kwifata utuvidewo, gusa urukundo ni rwiza mwa bantu mwe. Mureke rero dushyiremo indabo, udutima n'indabo aho ngaho munsi muri komanteri, tubabwire ati turacyabakunda, urukundo rwanyu ruganze kandi rugere ahantu kure cyane. Ni Nkuru Claude ndetse na Iryabera Trinitas umuririmbyi wa Jehovah Jireh, abantu benshi muramukunda cyane, nanjye niyo mpamvu mba navuze ngo ni gute why not abantu bangiye ko bamukunda, ni gute nabaho ibintu byiza, natwe aradukunda cyane kandi ahora twifuriza ibintu byiza kuri we kandi byiza natwe kuri twebwe, kuko aba ari byo aba ari twe twifuriza. So rero umwaka urashize, Iryabera Trinitas na Nkuru Claude umugabo we bari kwizihiza isabukuru y'umwaka bamaranye bashyingiranywe nk'umugore n'umugabo. Mureke tubifurize kuzabana neza kandi kuzabana Imana ijya ibareba, kuko n'ubundi bakunda Imana. Rero happy wedding anniversary, happy wedding anniversary, muzarenze 100 mugikundana mukiri bamwe, muzarenze imyaka ijya n'igihumbi kuko mukunda Imana mwese. Iryo ni ijambo papa we yanditse avuga ati mukobwa wanjye ndagukunda kuko uri umukobwa ukunda Imana kandi ukunda n'abantu. Icya mbere kinshimiza sintera gupfunwe yuko uri umubyeyi uri umukobwa wanjye, ahubwo nshimishwa yuko Imana yakumaye. Ayo ni amagambo papa we Muvunyi yabwiye umukobwa we meza cyane. Ngenda bakunda cyane kandi mba numva buri gihe twaganira ho, ariko ni byiza kuba umwaka ushize babanye. Mureke rero tubifurize kuzarenza imyaka 100 bakibana kandi bubaha Imana. Imana niyo nyambere mu buzima bwacu bwa buri munsi. Buriya uzarebe iyo urugo rwubaha Imana rugakunda abantu, urugo ruraramba. Urugo ruraramba kandi neza cyane, abantu bakishima bakavuga ngo hariya kwa kanaka, hariya umugore akunda Imana, umugabo akunda Imana, urugo rwabo rurasenga kandi bameze neza. Ibyo rero abantu benshi cyane ntabwo babizi. Buriya iyo wubaha Imana, umugore wakubaha Imana, umugabo wakubaha Imana, urugo rutera imbere, urugo ruba rwiza cyane, urugo ruragenda rugasesekara, urugo rukagenda rukabona imigisha, amafaranga, umutekano, umunezero, umudendezo, ukibasana Imana. Turagushimiye yuko uri kuduha umugisha, ni uko muba mwubashye Imana kandi muba muyisenga. Rero murabizi neza yuko amakuru menshi muba muyazi cyane, nanjye nzajya ngenda nyabaha. Iryabera murabizi yuko ni umuririmbyi wa Jehovah Jireh, ariko kuri ubu ngubu basigaye aba mu gihugu cya Australia, murabizi neza yuko ariho aba. Rero ndavuze ngo why not, ni gute abantu banjye nabaha videwo n'ubundi, ariko maze iminsi ndwaye, maze igihe ndwaye, ndavuze ngo ni gute abantu banjye nabaha videwo nabo bakavuga ati bagasoza umwaka bameze neza, kandi mboneraho no kubifuriza ubwaka bushya muhire, umwaka 2026 uzababera umwaka w'umugisha kandi umwaka w'amahoro. So rero ndavuze ngo ni gute abantu banjye nabaha videwo nubwo nameze neza, nubwo ndwaye ariko nkandara nkayibaha. Ndavuze rero Iryabera mu minsi yashize nabonye
yapositinze avuga ati bujuje umwaka babana nk'umugabo we Nkuru Claude, reka natwe tubasegere bazarenza imyaka 100. Abakunzi banjye murabizi yuko mumukunda, murabizi yuko muhora mumwifuriza ibyiza, irya bera abantu baragukunda, abantu bacu baragukunda cyane pe, abantu bacu baragukunda kuri yicara, abantu baragukunda, bahora bagata umukobwa atera imbere, turagukunda turajya gukumbuye. Abandi bati usaza ryari mu Rwanda ko tugukumbuye, ariko byose ibitekerezo mugenda mwandika agenda abibona, nawe aradukunda kandi aradukurikira cyane. So ngaye nguko rero, Imana izabahe kurama, Imana izabahe gutunga mutunganirwe, muzabyare hungu na kobwa. Buriya iyo ababyeyi bagushyingiye baba bumva umwana wacu, Imana imuhe urugo rwiza kandi izamuhe nawe guterura, izamuhe abana, izamuhe hungu na kobwa. Byose nibyo ababyeyi bagenda bifuriza abana bawe. Iyo Imana yaguhaye umugisha byose biraza. Ngaye nguko rero, iryabera wacu Trinitas wacu, umuntu usenga cyane. Njye abantu benshi cyane bamenye ku ndirimbo ivuga ngo ayo mateka ntazibagirane, yemwe muzabibwire muti bw'Imana niyo yatwambukije Yorodani, ikatugiza amaboko ya Farawo. Ngo ayo mateka ntazibagirane, yemwe ayo mateka ntakibagirane, yewe. Ngaye nguko rero, iyo ndirimbo niyo abantu benshi cyane bamumenyeho cyane, indirimbo abantu benshi bagiye bamumenyaho bavuga ngo iryabereye indirimbo ntiyazwi. So mureke mbino aha ngaha rero mbifuriza umugisha, ndetse n'umuryango wa Nkuru Claude uhore wishimye kandi utekanye. Imana izabahe umugisha mwinshi kuko murabikwiriye. Ngaye nguko rero, turabakunda cyane, Nyagasani abane namwe.